Reka twongere tubahe ikaze ku Ishuri TV isoko y'ubumenyi bugezweho. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kwandikira umuntu kandi yarakuborotse kuri WhatsApp. Mu masaha ashize tumaze gushyira hanze indi video igaragaza uburyo watahura umuntu wakuborotse kuri WhatsApp. Ubu rero tugiye kureba uburyo noneho wamwandikira kandi yarakuborotse. Mwibuke kudusura ku rubuga rwacu www.training.rw. ni reliable MS company ari nayo ifite mu biganza Ishuri TV, ari naho mushobora gusanga n'andi ma video menshi agiye atandukanye. Murebe kandi na training tugenda dutanga hirya no hino, bityo mwa applying online. Dutanga training kuma software agiye atandukanye, Sage, QuickBooks, SPSS, GIS, LS Studio, MATLAB, Boostata n'izindi, bityo mwunguke ubumenyi bugiye butandukanye. Reka rero noneho dutangire turebere hamwe uburyo wakandikira umuntu kandi yarakuborotse kuri WhatsApp. Ndifashisha telefone ebyiri, telefone imwe ya mbere nayise my office number, telefone ya kabiri nyita Sandar. Nubwo mubona hari hejuru handitse Sandar, of course niwe turi kwandikira. Sandar turamwandikiye turamubwiye ngo how are you, akoresheje nawe telefone ye ati fine. Duhise tunabibona muri my office phone, turabibonye ko adusubije. Mu bigaragara nta kibazo cya communication kiri mwahangaha, nta muntu numwe waborotse undi. Hanyuma my office agize atya abrotse Sandra, abrotse Sandra. Hanyuma nimara kuyiboroka urandi ya Sandra irandikira my office, mubone ko message yagiye. Ariko mu byukuri nta kimenyetso, mu bimenyetso dusanzwe tuzi nta kigaragaza ko message yakiriwe. Mu yandi magambo ikindi kimenyetso kimwe simusiga kigaragaza ko my office ya borotse Sandra. Sandra rero kugira ngo noneho atangire urugendo rwo kwandikira my office number, icyari bukore ni igiki, arigira inama yo ku create group cyashya, group ya WhatsApp. Reka tuyikree, tuyite my friends, hanyuma baduhereza error message yihuse cyane itubwira ngo dushobora kongeramo my office number kuko yarakuborotse. Niba mubibona neza, Sandra ari muri group wenyine. Hanyuma nagerageza kuzana ya nimero, barahita baduhereza error message ivuga ngo couldn't add my office number. Mu yandi magambo ntushobora kwandikira my office, iki ni kimenyetso cy'uko yakuborotse. Iki ni kimenyetso simusiga. Ariko kandi tugiye kureba noneho n'ubuhe buryo twamwandikira. Reka twifashishe indi nimero ya gatatu, nimero y'inshuti yindi ya gatatu, tumushyire muri ya group ya WhatsApp, hanyuma niturangiza tumugire admin. Byumvikane ko hiyongereye mu ndi muntu wa kangahe, undi muntu wa gatatu, tumugize admin. Hanyuma nitumugira admin biravuga ko tumugize umuyobozi, of course, wa group. Icyo we ari bukore, turahita tumuhereza ya nimero ya my office kuko yarangije kuduboroka, tutayongeramo we ubwe abashe kuba yayongera muri iyi group. We rero birahita bikunda kuko ntabwo yigeze imuboroka, niyo mpamvu mubonye success message. Urabona ko my office number yageze muri group. Group kugeza ubu irimo abantu batatu, hanyuma abantu batatu ya nimero yajemo. Icyo turi bukore, turahita tubwira wa wundi wa ya nshuti, urahita ubwira ya nshuti wazanye uti rero kora iki, rya remove, kora left kora left uve muri group, ubundi unsiganemo n'iriya nimero yamburotse, bityo tujye tubasha kwandikirana. Nubwo buryo bwiza bwo kuba wakandikira umuntu wakuborotse, urakirea group hanyuma usaba undi amushyiremo, urangiza utangire umwandikire. Urabona ko turamubwiye ngo hash, nawe arahita yibona, narangiza atungurwe ahite yandika ati sorry, ati ntabwo narinzi ko rwose turi kumwe mu group, ariko ntaho akiducikiye, hawe turaba dutangiye kugirana imishyikirano. Ngayo nguko rero n'ubu buryo ushobora kwandikira umuntu. Niba ukoresha Instagram dusure link limited kuri Instagram, hanyuma ugende ubona amafoto n'izindi opportunities zigiye zitandukanye za service dutanga hirya no hino mu gihugu. Twandikire kuri nimero ya WhatsApp ureba hariya, hanyuma atugushyire muri group uzajya ubona video.